Waramutse. Nyuma yo kureba Waramutse cyane n'ubiri. Nyuma yo kureba ibintu byo kwa Vestina, wumvisha ugize ubwoba mu nda? Ntakubeshya, igifu turimo kubona. Igifu. Inkuru umutwe w'amakuru, umva ukuntu uza kuwandika bitewe n'amakuru mfite. Andika ngo, urukumva, Irene Murindahabi akoze divorce nande, cyangwa amaze gutandukana na Idirisi. Operasiyo tubigabane, operasiyo tumuku tumukwe. Tumuku tumukwe. Irarangiye. Ibaze, nyuma y'iminsi 136 gusa. Warayibaze niyo bamaranye. Yuzuye ejo 136. Yuzuye ejo. Uretse gato, nibwo utagiye kumenya, wagiye kubara iminsi y'urugo rw'undi muntu. Aboneka wari umunyamatiku. Nibyo bitubesheje. Wabaze iminsi Vestine amaze mu rugo n'umugabo we? 136. Wamenya amajoro bakoze ibyo Umva, bakora. Ibi bimara byabaze kuva ku munsi w'ubukwe. Wamenyera, uretse gato, reka dusesengure, wamenyera niba yaratwite. Biyonika. Niko. Twita se. Bi. Kuko uribuka ba Pasita Claude babivugagaho. Bavugaga ngo iki? Bavuga ko ngo Vestina yatwite, bamwe bati yabyaye, ariko byari ibihuha, kuko iyo umurebye ubona nta gutwita pe. Ibi ngibi rero, nk'umusesenguzi, urabona ibintu bishingiye ku ki? Uribuka hari ikiganiro Vestina yakoranye na Emily? Ego. Abuza Dorcas gushaka ngo akiri umwana. Ego. Yego. Niba uribuka, muri icyo kiganiro Vestina araza yavuze ngo ngibaza umuntu utarangiza. Ayiwe. Uburetse gato ngo, uburetse gato ngo iki? Uze kureba iyo video birimo mu kiganiro kabisa, ko umuntu ukora ntarangize. Ashigana. Ntasohoze igikorwa. Shabasha. Umugabo yarakarongoye kabura umwuka, karahunze, ahunze igitsina, niba nkumvishe Oya, neza. mu nkuru birimo kwa Emily yarabivuze, birimo, ntabwo ari Wambabariye mbere yo kuza kuri pano ukakankatira ukakampa. Hanze gashakishe nsubire ku kiganiro kabisa. Gisubireho, umbabarire ukankatira ukampe, hanyuma noneho unyure kuri pano. Ajye kucyumva ndabana byari biri. Thank you. Banyarwanda, banyarwandakazi. Godiva. Uyu mwana wi Godiva. Umuntu ushaka kugira igitekerezo atanga nakande kuri gora azamuye. Godiva. Yo. Godiva. Yo. Showbiz nyarwanda ibamo nyabingi, buri mwaka ugiye gutoboka. Uretse gato. Watanze telefone y'abana imbere ko utangiye gutabaza nyoko? Ntayo mfite. Ariko ufite intoryi zo gukanda. Ni mu bitaka gusa. Ariko projet mu Nta handi gitondo. hantu waba uretse mu bitaka aratakira, mwana wanjye. Ntabwo nkiba mu gashyekero. Eh, Wasanga mwana narimutse, bro. Iki? Narimutse, bro. Ariko se uruzi ko uba kugira ngo ubwire? Ukundana n'umuntu ukicuza icyatumye. Uriya muntu ngiye nkurikije, banza wumve. Aho kugira ngo umugire inama nk'ubu ngubu, umube hafi, umuganirize. Mwese byarangije kujya hanze, bamenye umuceri. Nyine ariko nk'ubu afite Ntacyo nyiramira manipu, excuse me. Hari n'icyaha wirukana ari uko wirukanse n'amaguru yawe. Bakubeshye ko icyaha cy'ubusambanyi wakirukana kwa genera Yesu. Ubusambanyi, umukobwa arimo kwitsiritaho mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, ariko ndeka, mu izina rya Yesu. Urinda usambana ukiri Urinda usambana mu izina rya Yesu, ariko njye wandetse, ariko kandi njye ndakwemye, kandi urimo urankoresha icyaha, kandi wakwirukanse. Ibikije ya ndirimbo yitwaga Kivamvari. Ibijumba jewe reka ndabigira umuceri. Ni umuceri ndawugurisha umukecuru. Reka byarabuze. Irondo ryarankubise, barankubise, aravuga ngo: "Mana, niba uri Imana wamvanye mu mubiri." Barankubise bye wa mugabo we, barankubise. Nabaho ninjye muntu wakubiswe muri iki gihugu, nkibye ihene, nkibye igitoki, nta mugore nakubise, nta mwana. Hano. Yewe yewe. Kuri Radiyo 10. Eee, cyane, waharyamye. Sadamu, Sadamu. Yewe. Akamuri ibigoryi mwebwe, nta nubwo muzi gusesengura. Uyu mutaramu uko abyukanye inzarara. Weekend ishize umugore yaransekeje, bamutwariye muri hoteli Kiyovu, reka bamutware ninjye wamubazaniye. Uririmba nabi kabisa. Ndirimba nabi se? Wowe uririmba neza, wigeze ujya muri orchestre Impara, wigeze ujya mu bamararongo? Komisiyone ubu ni sangahe? Reba ku isaha. Uziko kuva igihe twavuganye ubu ngubu ari saa 8. None se wagira ngo tumare kuvugana igihe kite gihagarara? Oya, kuki usinda mu gitondo? Ufite amafaranga. Amafaranga se natuma usinda mu gitondo? Umukene se yasinda? Ese ubwo uri muzima? Napfuye se? Uri umusinzi ariko. Ndamaze. Wanywa izihe nzoga se? Izo niguriye. Ariko hari ntashonje. Niko nyaxi, guha amafaranga wangurira akayi kazi. Ntituri inshuti se? Kuba turi inshuti bigeze kuri angahe? Okay. Kuba turi inshuti bigeze kuri angahe?